mutangira mwibukiranye wabana bazajya ku ishuri. None bari kutubwira ko inifomu ari 12. Turabona ko ibigo by'amashuri byaje guhinduka ubucuruzi kuko birarenze nyine, turabona twe nk'abaturage birenze. Murabizi ko amanota aherutse kugira gutya arasohoka, ibi ntabwo tubitindaho. Hariya cya wowe usoza byari bimeze bite? Twaricaye twese muri classe baravuga ati bitewe n'uburyo nge niyumvamo wenda physique nge nzikorera, undi ati bitewe n'uburyo niyumvamo history nzibereye, undi ati bitewe no mu rugo kuno bajya banganiza nzajya kwibera hanze dukore. Nge ndahaguruka njye imbere, abandi umuntu wari ufite amatatuwaje ku ishuri bamfata nk'umujandi, bavuga ati kariya kajake none ugiye kutubwira igihe bazagafungira. Ndahaguruka na confidence nyinshi njye imbere. Ngewe rero bitewe n'uburyo numva ubuzima bwanjye bugomba kumera, bitewe n'uburyo nge niyumva n'uburyo nibona, ngewe niturangiza kwiga nzaba icyamamare. Bati ngaho umva ingaruka z'ubiyobyabwenge. Ngewe uramukoboye ngewe bwa mbere. Yes. Yewe menya n'uyari uku byari bimeze, nuko ibigo by'amashuri bitangira gutangwa ku bana batsinze, ababyeyi barira abana. Ariko icyaje kudutungura, hari umunyeshuri nabonye abonye 0 muri shimi, abona 0 muri fizike, abona 0 mu mibare. Barangije bamuha kuziga fizike, shimi na biyoloji. Minisitiri utuma twishima nubwo yaje kubisiba, ati ibi ni ibiki mani yanjye, hagiye bakamwadukira kuri iyi mihanda. Mu gihe bimeze uko, mu gutanga amashami abanyeshuri baziga n'ibigo mugendera kure. Mu gutanga amashami ndetse n'amashuri hakurikizwa uko abanyeshuri batsinze. Bivuze iki? Bivuze ko abanyeshuri bagize amanota ya mbere nibo ba mbere baherwaho guhabwa amashami basabye, hanyuma n'amashuri basabye. Hari n'abahoze bibaza bati ese bikurikiza iki ko tubona bose bujuje n'iki? Ariko ni byiza ko abantu bamenya ko ikizami cya leta burya twebwe nk'igihugu kidufasha kumenya ngo ariko aba banyeshuri bari mu kihe cyiciro, byo twita kategori. Ariko turimo gushyira abanyeshuri mu myanya dukurikiza amanota yabo, reka nyite y'umwimerere. Kuvuga ngo niba uri muri kategori y'abafite guhera kuri 90 kugeza kuri 70, nitujya gutanga amanota turahera ku wagize 90, ahabwe umwanya, ahabwe icyo yasabye ashaka kwiga, ndetse ahabwe n'ishuri yasabye kwiga. Undi uri muri iyo kategori ufite 70 ntabwo ari buhabwe umwanya kimwe n'uwo nguwo wagize 90. Ibyo rero abantu bagomba kubyumva ko nibyo dukurikiza kugira ngo dutange imyanya. Mu gihe ingaro zikiri zose kuri nesa, ubu se Ejo ko tuzakenyera amashuri nzovu abana bamenye ibyangombwa. Hasigaye ibyangombwa se bacendangamuntu n'umukobwa wanjye w'imfura ntabwo hake. Umwana wanjye yakoze icya leta cyo kwaratsindwa azajya muri Sirayi. Ngiye kumukora oya ni nayini mba nibeshye gato ni nayini nabase. Yego none. Ariko nayini hari nibiri kuri iyi mihanda eregani Naomi yamaze kudutama amatariki azakoreraho ubukwe bwe na Michael. Buriya n'ibiki bizaba? Ibyo bitari se ndakeka mariage église. Mu gihe nabonaga uyu mugabo ubona ukuzemo ari kwambika impeta umukunzi, nawe ubona ko bari mu kigero kimwe. Harya wowe ubigenza gute kuri ba bagore bawe? Amabanga bashakanye bose ndayabakorera, nta numwe ndabona yaciye inyuma. Abana bose nabyo mbona arabanye, bose baranyurwa kuko nta ungaya. Umugore akabera kiza, hanjye yaranyirije, mfite imodoka, mfite iduka,
kubera n'uwo mugore mukuru bafatanije. Muya wowe mu rwawe byifashe gute? Nari ndi kubabwira umugabo agira defu. Usubo ndakomeza mbivuge. Agira defu imeze gutya. Akunda kunyura mu tuyira twapanya utamenya ukahasanga bari gukwepana. Shena byango ngugira. Ngatsa yuko abanyamakuru n'abasigaye bambara amakabutura arimo umugesi. Yo mugesi nyine. Mu gihe dukomeje kubona urukundo bami niki wababwira? Nimba uzi yuko ufite umuhungu mukundana mukamumara imyaka 3 ataragusaba ituru n'umunsi n'umwe atanabikinisha uri muri scam atarajyana amarangamutima y'uburari buri muri we bwamujyanyeho aho ngo uri muri babagabo bazashaka bakaba gusoma ku ijosi gusa cyangwa se uri kumwe n'umutima ungira isabato nziza. Ganza niki wamubwira? Suko Imana itabireba ahubwo umunsi n'igihe nibyo bitaragera. Bami wabyumvishe? Njye nabajije umuhungu nabaza ngo wazirongora wa mukobwa ngo njye nabashaka gukora ubuzibiyene gute se kurongora umukobwa gukora ubuzibiyene oyi njye ndongora umukobwa mugenzi wanjye kandi ari umugabo mbona atayigira uko ngo nabateye gukomana Atayigira ati njye nako nakora ubuzibiyene ubuzibiyene kandi umuhungu ndakora ku mukobwa ngo no mugore yabaye mu rugo abamigiye kinini gahunda bakayikora wenda yari semi hybrid yarakoraga hose yakoraga imbere n'inyuma akayabwiye umugore we ngo nkeneye kubyara vuba kare wo muri ubwo bukwe yarongoraga umugabo mu rugo Mzee punguza isukari mzee. Yewe menya ariyo mpamvu Yesu yakandagiye mu mujyi wa Kigali. Erega nta wundi n'uwitwa Jonathan Rumi ukina ari Yesu muri filime The Chosen wamaze gusesekara muri uyu murwa ku itariki ya 28 Kanama. N'urugendo rwagizwe ibanga rikomeye yinjiye muri iyi mihanda yagona wahita avuga ati ngiye muzi n'ibindi mpunzi igihugu kandi ngihunze nta cyanga ahubwo Uganda mume karibu asiga akoza amabara none ese ibi bintu mwabibonye? Nyuma yuko bari baherutse kumutamo nawe yagize gutya batamo video y'ubwambure bw'uwitwa Jihad ati akwanga kwita nabi koko uzaba kiriho hakubwo nguriho niba bakurongora mu kibuno koko uriho utari papa yari yarabibonye ko uzamurumbira disi ibintu nabonye ntabwo ajya niheha ndi kumva amabya ari ku ntoki nta musenzi we abantu ega ijoro ribaye rirerire mana yanjye use kuko akunda abagabo bagenzi be we ako nukuri mba numva abakobwa ntabiyumvamo pe rero nyine buryo mba numva nyine bibaye na ngombwa nyine nazashakana n'umuhungu mugenzi wanjye izina rya Yesu toka satani yewe karame urakomeje urakomeje mwese se uko byumva ko ndi kubikubwira nyine ibyo bintu uvuga se ko mubikomeje Mana ishobora byose we ibyo bintu se ubiguye ntabwo nyine bimaze igihe Kishime we ni wowe se uko bimbwira ni njye rega ndanamufite Uwiteka Mana nyir'ijuru data wa twese uri mu ijuru
ese ubu ngubu Ama-G aba bagabo bite byabo? Ndeka nkubaze nawe ubundi bano bagabo bari gupfa iki? Ibi bintu birimo nje nta kote mpagarare. Yego. Ari Yago singushyigikiye mu bintu uri kugenda ukora uvuga. Sibyo? Ari uyu Jihad nawe ushatse wakwikomereza muri wa murongo wawe w'agasonga bugari, ariko toujours Yago nazanya ndi majwi, ejo nazanya undi muntu. Nyine ubu se tuvuge ko showbiz yaryoshye, nta muntu uri gusohora indirimbo ngo bayumve, nta mwanya bayifite. Ndakubeshya se? Ukira nabonye ntiyari hari Kasuku yayishimiye kuri YouTube bagize gutya ati igishishwa mwe mu kivanyo. Ngaho mbwira ntiyari itegerejwe na benshi, nta gitangaza kiri Yago yavuze. Ubu se noneho nanjye ndongera kubasha kubika ibanga di. noneho nibe n'abantu banini bibaze no kubika ibanga ugana nkanjye. Niba uzi ko nkubika ibanga iri ku gasozi ku Karubanda, mu munsi umwe nzaturika ndivuge nabuze aho riki. Reba ukuntu ngana. Niba uzi ko nkufitiye ibanga utaranyishyuye nuko bitarakugeraho. naho ubundi narabizi. Ntabwo uturetse kubeshya umuvandimwe iyo ari gutereta bameze gute Papa Sava? Erengani nuko nguko byifashe ku mihanda yacu. Weekend turayitangiye, kora subscribe munsi, like, share na comment. Amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus.